Nongeye kubasuhuza rero abo kuri Clarisse TV official babandi twigana umwuga wo gusuka. Gusa biranshimisha, benshi bamamagara bambwira ko babimenye, abandi bakamamagara bambwira ko bakibyiga, bambaza n'amasomo rimwe na rimwe. Biranshimisha cyane kuko mba mbona yuko akazi ndi gukora kari kunyuramo neza. Rero uyu munsi nabazaniye isomo ry'ibiryamye bitunzeho, ariko bigiye bitangira ukuntu mukanya mukurikira amasomo. Gusa ndashimira abantu mwese mwakoze subscribe, nkashimira abantu bakoze share, nkashimira abantu banashyizeho comment bakambwira yuko ibyo ndi gukora bishimishije, n'abagize icyo bansaba no kuri ndabashimiye. Ndi hano ku bwanyu. Ngaho rero tugiye gutangira gusuka ibiryamye byacu. Nkuko nabibabwiye rero, ntabwo twatangira umurimo tutabanje kwegereza ibikoresho. Nkuko nabibabwiye, aya ni amavuta twifashisha mu gutunganya menshi. Iki ni igisokozo twifashisha mu gusokoza imisatsi kugira ngo udatangira umukiriya ukamutangira ababara, kubera ko akenshi tuba twakoresheje agapenye tije. Aka gasokozo rero nako ni kakandi twifashisha muri gahunda yo guca umurongo. Rero biri ukwinshi, hari ibiryamye umuntu asuka ahereye hano, ariko abafana banjye benshi bagiye banyoherereza ku mafoto ibyo bagezeho, nkabona kenshi batangira gutya. Ariko noneho nashatse kubigisha n'indi modeli yo kurebesha urunweri hejuru, kuko akenshi niyo igira modeli nyinshi. Hejuru navugaga ni uguhera hano hajya kwegera mu masoso, urunweri rukajya rugenda ruzamuka. Mwabibonye? Twagiye. Uyu munsi n'ubundi tugiye gusuka ibiryamye. Tugiye gusuka ibiryamye ariko bitunze. Ni ugucomeka n'ubundi nk'umuntu ugiye gusuka inyabutatu. Wabonye uko bicometse? Ni ukuvuga ngo utu tuntu uko ari dutatu twose tuba tugomba kuba tungana. Twagiye. Urabona ko aka kantu kari hejuru ni dutatu, ariko twose nafashe mu ipfundo hagati. Uri kubibona? Rero ngifata mu ipfundo nkuraho agasatsi gake k'imbere kagahagararana na wa musatsi wo hejuru. Twatangiye gusuka ibiryamye n'intoki. Ufata uru rutoki ugatsindagiza ururerure. Wabonye? Wibuke ko turimo turasuka inweri zitunzeho, gusa ndimo ndabigisha uburyo ushobora gusuka ikiryamye. Ugomba kugerageza ku buryo mu runweri rwose usuka hagomba kuba harimo isuku nyinshi cyane. Izi ntoki uko ari ebyiri ntabwo zikora mu biryamye, uba wazihengetse. Uri kubibona? Nta kazi zifite muri ibi biryamye, ariko ndaza kubereka aho zigomba kuba zifite umurimo wazo. Nazo buri ntoki mu biryamye cyangwa se mu gusuka zifite umurimo wazo. Urunweri rwacu turarurangije. Reka tube turekeye aho, hanyuma turaza kuza gusoza nyuma. Reka tujye ku rundi runweri rwa kabiri kugira ngo turebe ngo ese rwo ruraza rumeze gutya. Twibuke ko turi kuri gahunda yo kuzamura inweri.
turi kuri gahunda yo kuzamura inweri zikareba hejuru. Ugomba kwitondera umurongo mu bishoboka byose, kuko uyu murongo upfuye n'urunweri ruza ari rubi. Twagiye kuri rwa runweri rwacu rwa kabiri, n'ubundi ni kwa gutangira imbere, za ntoki zikaba ziri hagati, ku buryo ugerageza urunweri ntirunyerere. Ugerageza gutsindagira hakiri kare, kandi utsindagiza aka gatoki. Ugerageza gutsindagira hakiri kare kugira ngo urunweri rudasubira inyuma rukagukurikira. Urunweri rwacu n'ubundi mwabibonye ko tururangije. Birashoboka ko umukiriya ashobora kugusaba inweri zitunzeho, dore uko uzabigenza nguko. Tugiye ku rundi runweri rwa gatatu. Ubundi ni kwa kwitondera wa murongo. Twatangiye n'ubundi, ni ukuvuga ngo kare naberekaga aka kanweri umuntu aba yahinduyemo tubiri, nkakabereka karimo kareba iburyo. Noneho reka duhindure tukarebesha ibumoso, turebe niba n'ubundi ibyo dushaka gukora byakunda. Mwabonye ko twakarebesheje ibumoso, reka dutangire turebe niba bikunda, kuko buriya buri muntu agira uburyo akoreramo. Wowe birashoboka yuko ushobora gutangirira iburyo, undi agatangirira ibumoso. Reka turebe uko byaba bimeze igihe runaka twatangira kariya kantu kari ibumoso. Nubona ari byo byiza, uzajya ukerekeza ibumoso, kandi nubona kwerekeza iburyo ari byo byiza, nabwo uzajya werekeza iburyo. Twakoze utunweri tubiri, kariya kanweri umuntu acomeka kagahinduramo tubiri, karimo kareba iburyo. Noneho turimo turabikora kareba ibumoso. Reka turebe niba ari byo byiza n'ubundi.
kubona keza ari akahe? Ari aka ngaka twerekeje ibumoso, ari nako twerekeje iburyo. Utwiza n'utuhe, reka nze ngire tubiri kugira ngo utoremo uvuge uti nzajya nkerekeza iburyo cyangwa se nzajya nkerekeza ibumoso, kugira ngo ubone uko usuka neza. Mwabonye ko isoso twarirangije. Rero iyo urangije isoso n'ubundi uhita ukoresha uko ushoboye ukagenda imbere. Twagiye ku runweri rwa 4. Gahunda ni ugutangira ka kandi twakerekeje ibumoso. Twatangira runweri rwacu rwa 4. Wibuke ko gahunda ari aya gufata kangaka ukakerekeza ibumoso kugira ngo turebe niba koko ziri bube zimeze kimwe. Uri gukunda ibihe? Iyo wiga gusuka ugerageza no kwiga gusuka ugira vuba vuba. Urunweri rwacu rero turarurangije. Mwabibonye uku niko batangira kwiga gusuka ibiryamye. Mwabonye ko ntwara intoki, mwabonye kwiza intoki nta mumaro wazo mu gusuka inweri zitunzeho zitangiye gutya. Mwazibonye inweri zacu rero nanateguye kwigisha nezi ngizi ziryamye. Urabona ko ziratangiye ariko ntabwo zunzeho, kandi tubiri twabanjije nadukoze ka kandi nkerekeza iburyo, utundi ngakora ntwerekeza ibumoso. Ese nutuhe tunweri wakunda muri utu twombi? Watangirira aho ushaka ahakubereye heza ukaba ari ukomeza kugira ngo noze umurimo. Naho ubutaha rero mu yandi masomo, uyu munsi niringiri naye nabateguriye. Nkuko twababwiye rero twari muri iya gahunda yo kwiga ibiryamye. Mwabibonye ko tumaze kwiga ibiryamye, naho ubutaha mu yandi masomo, kandi mbashishikariza gukora subscribe kugira ngo isomo ryose nzajya ngenda nshyiraho mujye mugenda muribona ribagereho hakiri kare kugira ngo mukurikirane amasomo neza. Naho ubutaha.